Menye mutagatifu. Menye mutagatifu Jean-Marie Vianney. Jean-Marie Vianney ni izina benshi bakunze gukoresha impine yaryo JMV. Yohani Maria Vianney. Vianney ni izina rifite inkomoko muri Amerika, risobanura kugira ubuzima ndetse no kuzura inema. Yohani Maria Vianney yavukiye i Daridiri mu Bufaransa mu mwaka w'1786. Ababyeyi be bari abahinzi ariko kandi bakaba abakristo bakomeye. Nibo rero yakuyeho uburere bwiza kuva akiri muto. Yohani Maria Vianney yatangiye amashuri yakuze cyane kuko yifuzaga kuzaba umusaseridoti. Nubwo akuze bitamubereye byiza ndetse bitamworoheye bwose, ariko yashoboye kugera ku cyo yifuzaga. Yahawe ubusaseridoti mu mwaka w'1815. Amaze kubuhabwa, yoherejwe gufasha muri paruwase ya Akiri. Icyo gihe yagiye yatari yahabwa uruhushya rwo gutanga isakaramentu ry'imbabazi, kuko hari ibice by'inyigisho atari yararangije. Aho abone urwo ruhushya, abakirisitu benshi baje bamuyobotse, ahanini kubera inyigisho ze. Nyuma yaje kwimurirwa Aris, arahatinda cyane ndetse ni naho yarangirije imibereho ye. Akigera Aris, ntiyatinze kubona ko abakristo baho badohotse cyane, abandi bagata kwemera kwabo. Yarabavuguruye, arabigisha, abaha inama nziza kandi ababera urugero rwiza rwo kwitagatifuza. Imyifatire ye yatumye rubanda bamubonamo umuntu ukorerwamo n'Imana. Nuko abakristo benshi bagaturuka hirya no hino mu bihugu ndetse no mu mahanga, baje ngo bafashe mu guhabwa isakaramentu ry'imbabazi. Hari n'abazaga kwiyumvira gusa inyigisho ze no gusengana nawe kuko byabafashaga cyane. Yohani Maria Vianney yabaye ko kumuhuza w'Imana n'abantu, bityo paruwase ya Aris yayihinduye umurwanyagasani. Ibihuriro ry'abifuza kugororokera Imana ndetse n'abafite inyota yo kuyimenya. Mu minsi ye ya nyuma y'ubuzima bwe, yakomeje kwitagatifuza no gufasha abandi kugororokera Imana. Yitabye Imana mu ijoro ry'uwa kane Kanama 1859, amaze imyaka 73. Mutagatifu Yohani Maria Vianney kirizimwiziza ku itariki enye Kanama buri mwaka. Menya umutagatifu. Menya umutagatifu ni ikiganiro utegurirwa kandi ukakigezwaho nanjye, ngira abakunzi Jean de Dieu. Ndabashimiye, mugire ibihe byiza.